apome imwe ku munsi. Apome imwe ku munsi ikurinda kugana kwa muganga. Iyo ni imvugo ikoreshwa cyane mu cyongereza bavuga one apple a day keeps the doctor away. Ese waba uzi impamvu apome ari ingirakamaro ku buzima bwacu bwa buri munsi? Reka turebere hamwe impamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi. Impamvu ya mbere, mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi no kurinda umuvuduko ukabije w'amaraso. Pome zikungahaye cyane kuri potasiyumu kandi iziha ubushobozi bwo kuringaniza umuvuduko w'amaraso. Ubusanzwe mu gihe amaraso atembera neza mu mubiri bishobora kugabanya ibyago byo kwibasirwa na stroke. Impamvu ya kabiri mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi nuko pome ituma umutima ukora neza. Kubera ibisukura n'ibisohora uburozi mu mubiri biboneka mu rubuto rwa pome, ibi bigirira akamaro gakomeye umutima. Ikindi birinda ububyimbirwa mu mubiri ndetse bikanarinda ko cholesterol mbi yaba nyinshi mu maraso. Fibre ziyenga ziboneka mu mbuto za pome nazo zifasha mu kugabanya urugero rwa cholesterol mbi mu mubiri. Impamvu ya gatatu, mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi nuko pome yongera ubudahangarwa bw'umubiri. Ubusanzwe pome zikungahaye ku kinyabutabire cyitwa quercetin. Quercetin ifasha mu kongera no gukomeza urwungano rw'ubwirinzi bw'umubiri cyane cyane mu gihe ufite stress. Impamvu ya kane, mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi nuko pome ifasha mu kugabanya ibiro. Muri pome si intungamubiri gusa zibonekamo kuko inafasha mu kugabanya ibiro. Pome zishobora kukumara inzara nyamara zirimo calories nke bityo bikaba byakurinda kurya byinshi udakeneye ahubwo bigafasha mu kugabanya ibiro. Impamvu ya gatanu, mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi nuko ifasha mu kurinda indwara ya diabete. Pectin iboneka muri pome cyane cyane mu gishishwa ifasha mu gutanga galactalonic acid. Ukwiye acid iboneka mu mubiri niko ukenera insulin nke mu mikorere y'umubiri bityo ibi bishobora gufasha cyane abarwayi ba diabete. Impamvu ya gatandatu, mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi nuko pome zirinda kanseri. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekanye ko ibinyabutabire triterpenoids biboneka cyane mu gishirwa cya pome bifasha ubushobozi bwo kurinda uturemangingo twa kanseri gukura mu mubiri. By'umwihariko cyane cyane ibi bifasha umwijima, amabere ndetse n'amara bityo bikaba birinze ubwoko bw'izo kanseri. Impamvu ya karindwi, mu mpamvu zirindwi ugomba kurya pome imwe buri munsi nuko ifasha mu kurinda amagufa kwangirika. Ubushakashatsi bwakozwe n'impuguke z'Abafaransa bwagaragaje ko muri pome babonekamo ikinyabutabire cyitwa fluoride gifasha mu gukomeza amagufa. Icyo kinyabutabire kirinda abagore bageze mu gihe cyo gucura kikanarinda n'indwara ya osteoporosis irangwa no kwangirika kw'amagufa. Muri pome kandi habonekamo ikinyabutabire cya bolon, iki gifasha mu gukomeza amagufa. Izi nizo mpamvu zirindwi z'ingenzi bagakwiye kurya pome imwe byibuze buri munsi kugira ngo bashe gusigasira ubuzima bwawe. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya, natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza.
Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no kumbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane. Bityo, ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza, cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri ingingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri icano. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like, ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.